Yesu we, ribamara imibabaro, rikabatinyura umutima ukomeretse, umutima ukomeretse. Iryo riwukiza ushonje, ushonje rirawuhaza, rirohoruje ushonje, rirawuhaza. Oh, riruhururushe. Oh, niryo ngabo yanjye, oh, yanjye nziza we, ihora inkingira, n'urutare nubakaho, n'inzu yanjye itagwa, n'urutare nubakaho, n'inzu yanjye itagwa. Oh, n'urutare nubakaho, nubakaho, n'inzu yanjye itagwa. Amen, haleluya. Nitwa Harerimana Celestine, cyangwa se nitwa Celestin Harerimana. Hanyuma ndi umugabo, maze kubyara gatatu. Imana iduhana umugisha. Muranzi, turabana. Hanyuma nkaba umuririmbyi wo muri korali Gosheni. Yesu aduhana umugisha. Reka dusangire ijambo ry'Imana iriya minota mikeya, dusome mu gitabo cya Yobu ibice 9. Yobu ibice 9, ni paje ya 486. Hari igihe ufite Bibiliya iri kumwe n'iyanjye, ubu paje ni imwe. 486, igitabo cya Yobu ibice 9. Hanyuma turebe ku murongo wa 3, turasoma n'uwa 4, hanyuma dusome n'uwa 5, naho ngaho. Yobu ibice 9, umurongo n'uwa 4 n'uwa 5, reka bareba dusoma uwa 3 twihorere. Aranditse ngo: igira umutima w'ubwenge kandi n'intwari y'inyamaboko. Ninde wayinangiriye umutima akagubwa neza? Yimura imisozi itabimenye, ikayubikana uburakari bwayo. Kadusubiremo: igira umutima w'ubwenge kandi n'intwari y'inyamaboko. Ninde wayinangiriye umutima akagubwa neza? Hari akabazo. Hanyuma umurongo wa 5 haranditse ngo: yimura imisozi itabimenye, ikayubikana uburakari bwayo. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Oh, bariya baranyihore kandi nari nzi ko tubana neza. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Oh, namwe disi mwakire ijambo ry'Imana. Yesu abahe umugisha. Kandi nari ntangiye ndirimba zino ndirimbo zo mu gitabo, kuko nkunda gusenga, kandi iyo nsenga mba numva nakunda gukoresha zino ndirimbo zo mu gitabo. Hanyuma rero iyi ndirimbo ya 16 iravuga ngo: ba Yesu bishimira izina rye ryiza, ribamara imibabaro rikabatinyura. Reka ne kujya ku bindi bitero by'ibindi mbyihorere, ntabwo ari bikeya nubwo twaririmbye bitatu, ariko icyo nari nshatse kuvugaho kimwe gusa n'iki cya mbere kivuga ngo: aba Yesu bishimira izina rye ryiza. Hanyuma iyo bamaze kuryishimira rihita ryo ryinjira mu kazi. Oh, niba waronyumvise basi. Aba Yesu bishimira iryo zina rye kandi ryiza, hanyuma ryarangiza ryo rikinjira mu kazi gukorera abo bantu. Yego. Iyo ababyeyi ba Kristo bishimira iryo zina rya Kristo, izina rya Kristo ryinjira mu kazi k'ababyeyi rikabakorera. Ako murabyumvise ra? Niba mwari mubyumvise mwahita mumenya ko burya muri gusenga. Mubyumvise mwahita muba burya turi gusenga. Uri gusenga wahita ubyumva basi, wahita wumva ko umunyamasengesho muri kuganira. Aba Yesu bishimira izina rye ryiza, hanyuma ngo ribamara imibabaro rikabatinyura. Amen. Hari amazina mu buzima busanzwe umuntu yishimira, ariko ayo mazina twishimira muri ubuzima busanzwe hari ahantu agarukira ku mibabaro yacu. Ntabwo agera hahandi, ntabwo atugerera ku ndiba y'umutima ngo akoreho, ahubwo akora uko ubushobozi bw'ayo mazina bungana, kuko aya mazina twishimira ya hano mu isi akora uko ubushobozi bwayo bungana. Se muri kunyumva? Aya mazina twishimira hano mu isi akora uko ubushobozi bwayo bungana, ariko iri zina rya Kristo Yesu, amen, rifite ubushobozi buruta cyane iby'aya mazina yandi twishimira hano mu isi akora. Haleluya, haleluya! Ariko mwanyikirije haleluya. Aba Yesu bishimira izina rye ryiza, rikabaremara imibabaro, rikabatinyura. Iri zina nararyishimiye, mpita mbona inyungu yabyo. Ubundi dukwiye kuvuga ibyacu, tukavuga Imana yacu. Nkahaguruka nkavuga Imana yanjye, iyanjye, iyanjye, nkavuga iyanjye. Amen. Ubundi nkwiye guhaguruka nkavuga Imana yanjye. Mbo Imana ya Yakobo, Imana ya Daniyeli, Imana ya Saduraka, Meshake na Abedenego, rwose turayemera niyo, kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo uko yari iri kera n'uyu munsi niko iri. Ariko Imana ihimbazwe cyane, iyo yaba bahungu, iyo yaba bagabo, twarayumvise, hanyuma turayizera, hanyuma tugenda turayikurikira, noneho twisanga ibaye iyacu. Ntabwo ikiri iya bariya gusa, ahubwo ni iyacu. Ntabwo ikiri iya Daniyeli, ahubwo ni iya Celestine wabahagaze imbere. Ntabwo ikiri Imana ya Miriyamu gusa, ahubwo ni Imana y'umuyobozi wacu uduhagaze imbere. Yego Mwami Yesu. Se muri kunyumva? Basi ntabwo iyi Mana ikiri iya Hana gusa, ahubwo ni iy'uyu mubyeyi uri hano nawe uyitegereje, kandi iraboneka, ko yaravuze ngo abanshakana umwete bazambona. Amen, amen. Ntabwo ari Imana ya Yobu gusa, ahubwo ni Imana yacu, ni Imana yacu. Amen. Urabara njyewe nabonye Imana, nabonye Imana nyamana yemwe, nabonye iyo Mana, nabonye Imana nyamana yemwe, nabonye iyo Mana nyamana yemwe, nabonye iyo Mana, nabonye Imana nyamana yemwe, nabonye iyo Mana. Ubusanzwe nababwiye ko nitwa Harerimana Celestin, hanyuma iwacu ni ku Kibuye, ni ku Kibuye, i Karongi, hanyuma niho nturuka. Ndabyibuka ko nahavuye muri 2009, 2009 nko mu kwa gatandatu, Imana ivuganye nanjye ndi muri Nibature. Maze gukizwa nabonye Imana. Amen. Hanyuma mu gihe nyiri kwa data Mujyarugamba Desire, ariko kandi bakundaga kwita Bikombe, nari ntarabona, nari ntarasobanukirwa n'umucyo wayo, ariko aho umucyo umariye kungeraho, amen, ndayibona, ndayibona, ariko kandi nkurikirana uwo mucyo wayo ungeza aho ngeze uyu munsi. Data bamwitaga Bikombe kuko iryo zina, ayo mazina yandi yiswe n'ababyeyi be yari yaribagiranye kubera ubuzima bubi twabayemo, kuko mama yapfuye muri 93, hanyuma rero dusigarana na papa, tuba mu buzima bugoye, ubuzima bugoye cyane, ariko kandi ubwo buzima bugoye Imana yagiye ikomeza kudukurikirana. Imana ihimbazwe. Ubuzima bugoye uko bwaba buri kose, Imana irabuzi, Imana irakureba. Burya igitumye akuka kawe kagitera ni uko umugambi wayo ukomeje ku buzima bwawe. Uzavamo umuntu kandi uzavamo umuntu, burya uzavamo umubyeyi kandi burya uzavamo umuntu w'umugabo. Amen. Hanyuma rero ubwo buzima buratugora cyane, Buratugora, ariko ubuzima buryana, inzara iryana, kuko ndabyibuka ko mu gihe abandi babaga bari basinziriye mu ma 7 z'ijoro, twebwe nibwo inkono yabaga iri ku ziko. Iryo joro tuvuye kubishaka, njyewe na muzehe wanjye tuvuye kubishaka, turakundana cyane na n'uyu munsi aracyariho. Tuvuye kubishaka, twakundaga gutwika amakara y'ibishyitsi, hanyuma tukayajyana akenshi, bakadukubita, tukagera mu rugo nka 5:00 z'ijoro, tuvuye gushaka impungure n'ibishyimbo, nibyo twacyuraga, n'igitoki cya mazizi. Hanyuma urumva mu masaha y'abandi baryamye, twebwe nibwo twabaga dutetse ngo tubone uko turya. Ariko Imana yakomeje kunkurikirana, kandi ntabwo yemeye ko ubuzima bubi bumpitana cyangwa bumperane. Nabonye Imana, amen. Nabonye Imana 2007 imaze gukizwa, mbona ukuntu Imana ihinduye amateka, mbona ukuntu Imana ihinduye ubuzima. None ndebera mpagaze aha ngaha, kandi n'umuntu w'umugabo, umugabo mu nzu y'Imana, nkaba n'umugabo iwanjye. Yego Mwami Yesu. Mwagize ngo ni ibintu bipfuye kuza gusa, nubwo mubona bijejo, ariko n'Uwiteka ubizanye abinterekamo de. Mwitonde cyane, iyi Mana iraboneka kandi irashoboye. Amen, haleluya. Yitwa Ntihemuka, iyo niyo Mana yanjye. Yitwa Ntihemuka, iyo niyo Mana yanjye. Mujye munyikiriza, niko abasenga bamera. Yitwa Ntihemuka we, iyo niyo Mana yanjye. Yitwa Ntihemuka, iyo niyo Mana yanjye. Oh. Data yiswe Bikombe kubera iki? Akenshi yajyaga ahantu bagize ubudehe, bahingishije. Akenshi iwacu wasangaga umuntu yahingisha umurima wose, agatumira abantu benshi bakaza kumuhingira yashigishe. Data rero aho yagiye akajyana igikombe, hanyuma icyo gikombe nicyo bahise bamwitirira izina, kuko yabaga ngo agiye kuzana, bakababwira ati nyaboneka ntimuze kunshura ku bivuzo, ndaza gushyira ikibwana nasize mu rugo. Ngaho mbwire nawe, ikibwana yavugaga n'uyu ubahagaze imbere ntabwo akiri ikibwana, ni umugabo wo guhamya Kristo. Hanyuma bamwita Bikombe gutyo. Ubu rero umuyobozi uri kumbwira ngo nabonye Imana, narayibonye. Ntabwo wareba iyi sura ngo uhite uyibonamo bya bivuzo, ntabwo wareba iyi sura ngo uyibonemo cya gitoki cya mazizi twaraga dutetse 7:00 z'ijoro, ahubwo Yesu yagiye avanaho ibyo, agenda ashyiramo ibindi bizima. Imana ihimbazwe cyane, amen. Ntabwo yakuretse, ntabwo yakwibagiwe, nubwo bimeze bityo komera. Ntabwo yakwibagiwe, nubwo bimeze bityo, oh, ntabwo yakuretse, ntabwo yakwibagiwe, nubwo bimeze bityo komera. Oya, oh, mwanshutse, ya minota yahise igenda, zikora uri kumanuka rwiruka, ariko nta kundi. Dusomye ijambo ry'Imana ntacyo, siko ni umuhungu wanyu, tuzakomeza tubane. Amen, tuzakomeza tubane. Ariko nari ndi kubabwira ngo iyo wishimiye izina rya Kristo, ryo ryinjira mu kazi kawe. Izina rya Kristo nararyishimiye, hanyuma riramfata rinterura ku kibuye, rivuganye nanjye muri nibature, kuko nakirijwe muri nibature. Niyo mpamvu nkunda izi ndirimbo. Twebwe twaririmbaga mu gitondo muri nibature nk'indirimbo 5 zo mu gitabo, bituma ngenda nzimenya gutyo rero. Hanyuma ivugana nanjye muri nibature, hanyuma imbwira ko injyanye igitarama. Naho yavuganiye nanjye ko injyanye igitarama, nta bene wacu bariyo, nta. Hanyuma ndabyibuka umuhanuzi wabimbwiraga, yaravuga ati jye nabonye ku gikuta handitse ngo igitarama. Hanyuma ukwezi kumwe nisanze igitarama, nisanze igitarama rwose, nari agahungu kari aho ngaho, ariko mpageze Imana ibana nanjye mu buzima bugoye, gupfundikanya byanga, ndi kubyibuka ndikizabonwa, ndi gusenga Imana nyibwira ngo nimpitike nsubire ku kibuye, habwira nyimbwira ngo iranyubakiye. Mva kandi ubuzima bwari bugoye bukakaye, hanyuma Imana irambwira ngo ninjye wakuzanye kandi ni nanjye ukubakiye. Yewe, urwo yararwubatse, irwubaka nta nkwano ndi burebe, irwubaka nta byose guhera kuri zero, nta na kimwe mfite. Nabonye Imana, mumbabarire, nabonye Imana iminota ibibaye mikeya, ariko nabonye Imana irarwubaka. Maze kuntungura umunsi bari kumwe berekana umugeni hano ku cyumweru cya nyuma azashyingirwa ku wa gatandatu, mu gihe banyerekanye ari ku cyumweru ko nyirayo gushyingirwa ku cyumweru n'ubundi ari nawo munsi nari gutanga inkwano. Data ko yari yavuze ko ntashobora kujya mu murenge nari kuwujyamo ari ku wa kane nzashyingirwa ku cyumweru, ava ko ntazajya mu murenge inkwano itabonetse. Imana inkorera surprise, ndakavuze noneho, yego, inkore irantungura. Haleluya! Iyo wishimiye iri zina ryaryinjira mu kazi, ukisanga uri kwakira ibyo utatekerezaga kwakira kandi bisobanutse bizima. Imana irantungura, izana inkwano bamaze kunyerekana. Teraniro rya kabiri rishoje, umuntu arampamagara ni mu gihe nsohotse ngo nitabe telefone, bari bamaze kunyerekana ubwo ko banyerekanye mu materaniro abiri. Hanyuma arampamagara, yambonye nkisohoka ku muryango ati wimfata ni njyewe ugushaka. Hanyuma rero, ariko Yesu ni mwiza, haleluya. Hanyuma arambwira ati amakuru dufite ni uko uyu munsi uri butange inkwano. None shyikira, ampereza envelope ya kaki irimo ibintu by'inote, irimo ibintu by'inote, irimo ibintu by'inote. Ariko Yesu wacu arashoboye. Yo bariya batazamuye rero, Yesu wacu agize ate? Agize ate? Imana irantungura. Iri zina iyo uryishimiye hari ibintu rigenda rikora byo kugutungura kandi rikwinjiza mu buzima buzima. Nanjye narakoye, ntabwo bamumereye ubuntu, narakoye kuko izina nishimiye ryampaye inkwano. Ntubizi yenda ubu ngubu najyaho nkihagararaho nkatangira nkapfundikanya. Ubu ngiye gupfundikanya wanyomoza, ngiye gupfundikanya yanyomoza. Imana iramwakura, dukora ubukwe. Ndabyibuka imodoka zari zihari ari 11, jewe narazibasa. Ariko kandi mu modoka 11 usibye imodoka imwe twashyizemo esanse ya 5, kuko yiriwe izenguruka mu mujyi. Ni mu mujyi rwose, ari Muhanga mwitonde, hari mu mujyi. Imana yantambagije mu mujyi pe. Hanyuma niyo yari gukora akazi, ibintu byose byegeranya, kandi abantu bose ibihekane byombi barabyubahirije, haba muri dote barabyubahirije no muri resebusiyo barabyubahiriza. Ese ibirori ntabwo bibamo ibihekane bibiri? Siryananywa mwitonde. Iri zina ariko hari n'ibikiri itatugezaho, ariko iri zina n'ibikiri itatugezaho. Ariko ibintu, ariko ayo mazina mutayeho umwanya, ubundi ayo mazina mutayeho umwanya ukurikije n'imyaka umaranye n'iryo zina, uri kubona rizakugeza he? Iri zina uzi ko iri zina rigutungura rikanakwinjiza mu bwami, rikakwinjiza no mu bugingo. Murambabarire, twari dusomye iri jambo ry'Imana riravuga ngo igira umutima w'ubwenge. Imana, amen, ni intwari y'inyamaboko. Ninde wayinangiriye umutima akagubwa neza? Aya ni amagambo Yobu yamuturutsemo arabivuga, kuko mu gihe yari mu bigeragezo, mu kigeragezo kihanda, abantu batangiye kumukarasa ahantu, kumushyira ahantu, mbese batangira kumuvuga uko babyumva, batangira kuvuga ko ari umunyabyaha, batangira kuvuga ko yacumuye ku Mana. Ariko iri zina ryari riri muri we, iri zina ryari riri muri we rimuha guhamya. Arabasubiza ngo igira umutima w'ubwenge. Ni mwitonde, abahanga bariho ku isi, abahanga barahari mu gihugu cyacu, ariko iyera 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 iyobora abahanga igira umutima w'ubwenge, iyobora abahanga igira umutima w'ubwenge, ni intwari y'inyamaboko. Ahubwo arasubiza ngo ninde wayinangira umutima akagubwa neza? Ninde wayinangira umutima akagubwa neza? Yarashatse kubabwira akakuka kakagombye kuba kagitera, nakagombye kuba nkivuga iyo mba naracumuye kuyera. Ahubwo arakomeza aravuga ngo yimura imisozi itabimenye. Haleluya! Iyo dusenga ku manywa na nijoro, iyo dusenga ku manywa na nijoro, yimura imisozi itabimenye, ikayobikana uburakari. Amen. Narishatse kukubwira ngo umubano ufitanye nayo niwo uzinjiza Imana mu kazi kawe. Narishatse kuvuga ngo umubano ufitanye nayo niwo uzinjiza Imana mu kugukorera. Se muranyumvise? Ubu se ntabwo ayo magambo ari amagambo agoye. Hari igihe uba wumva umuntu yashatse intego ukumva ni ndende cyane, ariko umubano ufitanye nayo, nayo ivuze ngo umubano ufitanye n'Imana niwo winjiza Imana mu kugukorera. Uwo mubano uyinjiza mu kugukorera, niko narishatse kuvuga. Narishatse kuvuga ngo mubyeyi, umubano ufitanye n'Imana ishobora byose, uwo mubano niwo winjiza Imana mu kugukorera. Ariko nikira narimbuze ngo umubano ufitanye n'Imana muri iki kinyejana uzinjiza Imana mu kugukorera. Abakobwa mwashatse umubano hagati yanyu n'Imana, ko maze kubona ko imibano abantu bagirana igera igihe igafeyaringa cyangwa se igera igihe igata agaciro. Ariko umubano dufitanye na Kristo Yesu winjiza Kristo mu kazi. Reka dusenge Imana, reka dusenge. Icyatuzanye no gusenga, kandi rwose njye ndimo ndabwira Imana ngo Mana, hagize icyiza kikantesha inzira yawe cyangwa kikandemerera muri urugendo mfite, uzaze uca umugozi ko nezezwa no kubahoka nkabona uko ngukorera. Hari igihe ibintu biza bikitambika mu mubano wawe n'Imana, ariko kandi ukwiye gusaba Imana ikaza igaca ikanacagagura. Oya, ntice gusa, ubwo ikanacagagura. Nyuma yo gucagagura umubano ukongera ukaba umubano mwiza hagati yawe nayo, Imana izinjira mu kazi. Nta kandi kazi izinjiramo, izahita ifata imisozi. Reka nkubwire, izayubikana uburakari, kandi iyi misozi izubikwa itazi amakuru. Ubundi iyi misozi niba yarize amakuru ari hagati yacu n'Imana, yakagombye gucisha make ikareka tukikomereza. Ubundi iyi misozi niba yarize amakuru yagacishije make ikareka tukikomereza. Mureke dusenge, mwarimu aze adufashe, mwarimu naze adufashe adusengere, hanyuma Imana yongere kandi iduhe kugirana umubano mwiza hagati yacu nayo, kugira ngo igihe ubone uko yinjira mu kazi, ubone uko itwinjirira mu kazi, ubone uko idukorera. Yesu nashimwe cyane. Iryo zina ndarikunda ry'umucunguzi wanjye, iryo zina urihebuje niryo rinyiringiza, niryo rimpesha ubutwari bwo kunesha, bwo kunesha iby'isi, rikambana mu buretwa, rika mu mudendezo. Iryo zina ndarikunda ry'umucunguzi wanjye, iryo zina rihebuje niryo rinyiringiza, nzajya nkwikubita imbere, nikubona mu ijoro, nikubona mu ijoro, wowe mwami, wowe mwamutwara hagerekera, niringira usingizwe iryo zina, haleluya, ndarikunda ry'umucunguzi wanjye. Iryo zina rihebuje, niryo rinyiringiza. Amazina yose azibagira nawe, keretse izina rya Yesu, rizahora rimurika mu ijuru. Juru. Yesu ryiza cyane, Yesu niwe zina Rihebuje abandi maze yo mu isi, imbaraga zo kudukiza. Yesu niwe. Yesu niwe zina rihebuje, riruta ayandi yose yo mu isi, ifite imbaraga zo kudufasha. Dushobora kuvuga amagambo menshi cyangwa tukaririmba indirimbo nyinshi, ariko iri niryo ritumye tubaho. Muririmbyi yararirimbye aravuga ngo nubona ko mzibagiwe uzabe nk'ukoma agashi wongere unyibutse Yesu. Amagambo yose dushobora kuvuga ku manywa na nijoro ni ukuvuga ngo tuvuge Yesu gusa. Yesu ataraza hari amagambo yo kuvuga ngo azaza. Umunsi umwe umugabo bita ngo ni Philippe, yari umwigishwa wa Yesu. Yes. Abona uwundi mwene wabo witwa ngo ni Nataniyeli, aramubwira ngo uza amakuru, ati mbonye umuntu udasanzwe, ati uwo Mose yanditse mu mategeko, abahanuzi baramuhanura, njyewe ndamubonye. Ati se uramubonye? Undi ati ndamubonye. Uramubonye? Ndamubonye. Nataniyeli ati avuye hehe? Umubonye gute? Ati aturutse i Nazareti. Nataniyeli ahita avuga ati ko i Nazareti hari cyiza cyavayo. Undi ati reka kuvuga amagambo menshi, ngwino nawe urebe. Twikirize haleluya, haleluya. Wahageze Yesu ahita amuvugaho ijambo, aramubwira ngo Nataniyeli, ukiri munsi y'igiti hahandi wari uri nakubonaga. Ya Nataniyeli ahita avuga ati wambonye gute? Nawe ahita avuga ati ndamwemeye, ni Mesiya. Haleluya, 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 haleluya. Niryo zina niryo rituma turahangaha. Kandi nimubona Rafiki yahagurutse, kandi umuyobozi, kandi amwubaha cyane, nanjye nuko nzamigenza kugira ngo tutica gahunda. Ariko reka mbabwire gutya, ibyacu rimwe na rimwe bisa nkaho bidafatika, ariko bibyara bifatika. Do bibyara, ntago ari morale. Nanjye nshobora kubihagarara nkakubwira ngo bibyara bifatika. Ntago turi hano ng'imburamukoro, ariko iyo turi hano tuvugana ni Yera, kandi biba ari amagambo ariko bikavamwo n'ibifatika. Iyaduhaye Yesu yaburite kumuduhana n'ibindi byose. Ntago ari morale ndi kubatera ngo ariho mwishime. Oya, ibi ngibi bisa nkaho ari amagambo, ariko kandi Bibiliya itubwira ngo ibifatika byavuye mu bidafatika. Amen. None igikomeye ni kiye muri zombi? Ni ikidafatika. Ni ukuri kw'Imana, originale ni ikidafatika. Niba rero ibifatika byaravuye mu bidafatika, ibidafatika nibyo bihambaye, nibyo bikomeye. Kandi nimo harimo ibintu yavuze amagambo menshi nakubye kwatekerezaho. Ndatekereje ukuntu Elisa natangaye. Uzi ko umuntu agira amaso abiri? Niba ari aya yonyine ufite gusa uri impumyi. Niba ari aya yonyine ufite gusa uri impumyi. Ahumye. Kandi gutunga impumyi nyine uba ugomba kuyiranda. Ako iki gihande ko mutari gukurusha pe. Ugomba kwemera ko no kuruhuruha ikakurusha. Ariko kandi Imana iduhe gutunga amaso yombi y'uburyo bwombi, yaba y'umubiri n'amaso y'iki y'umwuka. Tugiye gusenga Imana. Rafi, urahamagara bihana cyangwa mwabahamagaye? Bihana mu gitondo. Tugiye gusenga Imana, tubwire Imana ngo idukore ku maso twongere tubone gukora kwayo, kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo uhwezeshe amaso yanje kugira ngo naje mpumuke mbone ibitangaza bikorwa mu ijambo ryawe. Niba rero ukeneye kubona ibitangaza urabanza uhumuke, kuko ntubibonesha n'aya maso y'umubiri. Aya ngaya za nyuma hagomba kubanza kuboneka ibitaboneka, ibitabonwa n'aya maso. Hanyuma rero bya bindi bitaboneka bikabyara ibigira gute ibiboneka. Turajya ejuru rero, dusenga Imana, nico cyatuzanye. Yego. Siko se? Tugiye gusenga Imana, ariko niba wizeye, kuko kwizera kuva mu kumva ijambo ry'Imana. Niba wumvise warangiza ukizera, nyemerere dusenga Imana. Mana, turagushimiye mu izina rya Yesu. Haleluya. Turaguhimbaje. Haleluya. Turagushimiye ko uri Imana ikora imirimo n'ibitangaza. Turagushimye. Turagushimiye ko abagufite, Mwami, baba bafite zose, kandi ijambo ryawe riratubwira ngo Turagushimye. waduhaye Yesu uzabasha Turagushimye. kumuduhana n'ibindi byose. Turagushimye. Turagushimiye ko izina ryawe Turagushimye. ryihagije, Mwami. Turagushimye. Turagushimiye ko ari wowe butumwa Turagushimye. bwiza tuvuga ku manywa na nijoro, Turagushimye, Kristo. tukakuvuga Turagushimye. bakikubwire kure cyane, Turagushimye. bakiguhanura ba Balamu n'abandi Turagushimye. n'aba Mose babyandika mu mategeko, Turagushimye. kugeza tukubonye. N'uyu munsi turakuvuga, Haleluya. tukanavuga ko uzagaruka kujana itorero. Ni Haleluya. wowe butumwa bwiza bwuzuye. Haleluya. Abavuga ibindi bavuga ibyabo, ariko twebwe ni wowe twamamaza ku manywa Yesu. na nijoro, Mwami. Kandi muri ayo mazina, izina ryawe rihebuje yose, risubiza ibyifuzo biri mu Haleluya. mitima y'abakwifuza, Mwami. Yesu ushimwe. Abagushaka baba Yesu, bari imbere yawe, Yesu. Mwami, kugira ngo bongere Yesu, bakubone. Yesu, Yesu. Reka uhwezeshe Izina amaso ryawe y'abantu ritandukanye bateranye muri n'andi kino mazina. giterane, iri teraniro, Izina ryawe babone kugira rirahebuje. neza kw'Imana. Turagushimiye kuko ijambo ryawe twumvise, Izina Mwami. ryawe Reka rigire ryaratunejeje. icyo rirema mu mitima yacu, Izina ryawe imitima yacu ryaratunejeje. ihinduke rwose, Izina tugize ryawe imitima ryaratunejeje. mishya, hanyuma kugira ngo izina Izina ry'Imana ryawe. rihabwe icubahiro. Turagushimiye ko twumvise, kandi gahunda zose uzikomeza nk'uko Imana, ku bwa Yesu Umwami n'Umukiza wacu, amen.